abara bagizi banabe batangiye mu masaha 5 bigaragambye bahereye hara hepfo kuri kontineri bambura abantu bakubita abantu mu kiderenga hano mu kiderenga bakubita abantu bazamuka mu hano hagati bafata umusore wari waruhagaze ari abamwambura ingofero baramukubita urabona bari abagizi banabe nabwo ari abantu beza kuko nukuba ngo mugomba kudufasha karakarenga ngagacika kurenga ngo nk'abagerwanda kuko ni ibisambo n'abasumo nabwo ari abantu bazima ni ibintu bitari bisanzwe bimenyerewe kubona ibisambo byigaba mu baturage byitwaje intwaro gakondo ku manywa ya rukamba kuko ubusanzwe byajyaga byitwikira ijoro bikambura abahisi n'abagenzi bamwe bigasiga bibakomerekeje abandi bikabavutsa ubuzima ariko byakure kubi by'abaturage bafashe nk'impanda y'imeruka nuko abatuye mu murenge wa Gatsata ahazweho ku kiraro cy'abasirikare batunguwe no kubona ibisambo byitwaje intwaro gakondo zirimo imihoro n'ibyuma birara mu baturage utambutse wese ngo bakamwambura ushatse kugira icyo bima bamwambuye ngo bakamukubita abandi bakamukomeretsa ibyatumye hari umwe mu baturage bakomerekeje mu buryo bukomeye ngagatabarwa n'abari bari mu kabari nyuma yuko ngo bari bamaze kwambura inyanya intoryi n'ibindi bicuruzwa bitandukanye abagore basanzwe batandika ibicuruzwa byabo aha ku kiraro kizwi nk'abasirikare ubwo twahageraga twasanze umwe mu bakomerekejwe arimo kwitabwaho n'abaganga mu gihe bino bisambo bibiri byari byamaze gutabwa muri yombi ngo ikindi kimwe cyari gifite icyuma cyayabangiye ingata saa cyenda byitwaje ibyuma nk'ubu bagifashe kiri hano mu gishanga cyari kijya kwirukira mu mazi iyo kirenga mu mazi cyari kuvuga ngo kiratsinze ejo kikazongera ntiwamenya ngo bituruka hano ntiwamenya ngo biva he turashaka kumenya ngo biva he ese umutekano uraboneka gute kugira ngo umuturage ajye yambuka avuga ngo ndambukana amahoro n'umutekano birasaba iki biragomba iki hano mu Gatsata zabirwa banywa ibiyayura mutwe ijoro n'amanywa bumve ko umuntu bazabakorera akazi ku bantu ako nta kazi ndareferensi dukorere ku mutekano bagiye bari kuvuga ngo ni za kavukire zibe kandi atari kavukire oye ikintu kitubabaza nk'abaturage babishyira kuri za kavukire kandi za kavukire ntabwo arizo ziba mwana uburyo biriya bintu byagenze nge narimari byose nabirebaga babanje kwirukankana umugabo bamukuramo bodaboda barazijyana uri kumva ahungira hari haruguru uriya mugabo aramukiza mwinjizamo hariyamo imbere mu nzu barakomeza barazamuka bashaka kujya kumena ibiryo by'abantuza bari abakorera hari abari badanditse nibwo bahise bagira ute bahise bakurubana uwo mugabo bamuzana hano bamukubita marakrete n'intuza n'ubutaburete mu mutwe gutya imisumari akaba ariyo bazajya bamujombesha yabo abari bari mu kabari nibo baje bagira ute barahuragura bamuvana hejuru bamwirukankanamo hano undi ahita yirukanka wari ufite icyuma wari ugiye kukimutera hano mu rubavu we yahise yirukanka na telefone niwe wayijyanye byabaye isangahe isaha cyenda zuzuye nibwo byatangiye ni abajura ntabwo tubazi abari abagizi banabe batangiye mu masaha 5 bigaragambye bahereye hara hepfo kuri kontineri bambura abantu bakubita abantu mu kiderenga hano mu kiderenga bakubita abantu bazamuka mu hano hagati bafata umusore wari waruhagaze ari abamwambura ingofero baramukubita urabona bari abagizi banabe nabwo ari abantu beza kuko nukuba ngo mugomba kudufasha karakarenga ngagacika kurenga ngo nk'abagerwanda kuko ni ibisambo n'abasumo nabwo ari abantu bazima musanzwe muzi ko ari ibisambo ni abasuma kuko ni abasuma batuye muri aka gace nuko ntabwo bahatuye n'inzererezi baba bafite ibyuma batanu banyura batandukanye wari ufite icyuma we yatorotse yagiye bari bangahe bari bane bavuga ko ikibazo cy'umutekano muke muri aka gace cyamaze kuba umuco bagasaba ko hakabaye hongerwamo ingufu z'umutekano by'umwihariko mu gihe cyo ku manywa ngo kuko muri aka gace ibisambo bikomeje gukaza umurindi wo kuvutsa umutekano abaturage saa 12 saa moya kwambuka ni ikibazo saa yine ntiwatambuka ni ukuvuga ngo abashinzwe umutekano ese reba igihe bahereye bagundagurana no mu gishanga abaturage nibo batabaye ese abashinzwe umutekano kuki baba batari hafi kuki baba batari hafi ngo batabare barebe naho ibibazo biri guturuka cyangwa biri kubera wereza umutekano uhagaze nabi rwose nanjye umugore ejo bundi aherutse kuntwara telefone arayincapuza turamwirukankana kugera iryo umugore turamubura antwaye telefone rero naguze 120 ni umuco n'abagore be ntabwo ari n'abagore bari noneho amatelefone ye amatelefone ni ukunyereza kandi ashobora no kwiba akaba gucishaho ukuntu ibintu bimeze rero aba bajura bavuye ku biwanja hamwe na hamwe ngo iwawe
ngo Nyamagabe nibo batujengereje ko abantu iyo babagoroye umwaka wa mbere wa kabiri nibagororoke ari kishumba kigororoka reka reka natwe muzadukorera ubuvugizi rwose n'abanyerondo sishyashye siko twavuga ku murongo wa telefone tuvugana n'umuvugizi wa polisi CP John Bosco Kabera yavuze ko polisi itazigera ijenjekera ibisambo nk'ibi ibisambo bivugwa cyangwa se turimo gufata hirya no hino bamenye yuko polisi ntabwo izabyihanganira aho we wumva yuko ku mpamvu zawe bwite cyangwa se hari indi mpamvu inabiguteye ushobora kubyuka ugafata umuturage ukamwambura telefoni ye cyangwa ukamushukuje ibyo afite cyangwa se ugakoresha intwaro ya gakondo ukaba wamusagarira wamuhohotera ibyo ntabwo byemewe ubundi bakwiye kuba batanabikora kubera ko nta n'ubwo bakwiye kubibuzwa n'uko polisi hari oya ntabwo byemewe n'amategeko polisi cyangwa urwego rw'umutekano rwose aho rutari aho utarubonye ntabwo bivuze ko ugomba kwishora mu byaha abo bajura rero ababikora bikamenyekana bavuze ko ntabwo bari buducikire ababitekereza kubikora bamenye yuko nabo ubwo polisi bategereje kandi nibyo bisambo bibyumve aho biri hose bikumva amakuru cyangwa se bikareba amakuru kuri televiziyo cyangwa se bikumva amakuru kuri radiyo bikumva amajwi nicyo tubabwira gusa abaturage ntibaduha amakuru anagaragaza ko hari ibimaze gutabwa muri yombi ngo kandi byinshi ni byinshi ngira ngo ujye wumva tubivuga ejo bundi twavugaga abantu umuntu bavugaga bakomerekeje umukobwa za Kicukiro hari umuntu wibaga nanone wagaragaye ko yibaga amateleviziyo za Rubavu hari operation cyangwa se ibikorwa bitandukanye nyine byo gushaka abajura birahari bitandukanye aha umuvugizi wa polisi yaboneyeho gusaba abaturage kuzajya batanga amakuru ku gihe ahagaragaye ikibazo cy'ibisambo ndetse n'abo bakeka bakaba babatungira agatoki nka zimwe mu ngamba zikomeye polisi yafashe mu guhangana n'ibi bisambo birimo n'abagizi ba nabi baba bafite umugambi wo kuvutsa rubanda w'ubuzima BTN TV mu murenge wa Gatsata mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi papi. Hari tariki 12 z'uku kwezi nibwo mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Muhima mu kagari ka Kabeza mu mudugudu w'ikaze bamwe mu baturage batuye muri aka gace babyutse batabariza umwana w'imyaka 4 wakubitwaga na mukasa witwa Violeta nk'uko aba baturage babidutangarizaga. Ya mukubise ijoro ryose hari nka sangahera hari nka saa 3 n'igice bigeza nka saa 5. Akimukubita none ugenda byuka ku muturanya umwana ukunda kuzera ndavuga se ngine niwe bari gukubita ndagenda nsanga siwe nkati inyuma ndahabura kuko ni mu gikari cy'uno musaza ubwo rero naho ngaho ya mukubise nane ubwo ari ubwa mbere aherutse kumukubita mu rukerera burimo buke nahabuze nahashatse ndahabura numvaga umva ngenuye munsi ya ariko ntanzira ihari gerayo ntanzira ihari gerayo uvuye iwacu ariko uyu munsi wa none niba hari kivugirwa uyu mwana ni mu muvugire ni mu muvugire rwose ziriya sinkoni wakubita umwana uriya ni igitamba mbuga rwose iyi leta yacu ndayemera ndanayikunda pe kuko niba ufata igisambo kibye ukagifata ukakibona mu maboko yawe uyu muntu wakubise uyu mwana wagomba kubona ntakindi narenzaho aha bahise bajya kuzana se w'uyu mwana ariwe bita Bizimana Mabure maze avuga yuko kuba uyu mwana wakubitwa na mukase ntacyo bitwaye ndetse agaragaza ko nta n'icyo yabikoraho wenda niko mbibonye uyu munsi gusa kuko byagenze ejo nari ndi mu kazi umwana musiga mu rugo kuko njye akenshi njye umwitaho njye wirwana nawe burano umwana bansigiye nyina twaratandukanye cyangwa tumanyije dutandukanye nishakiye undi mugore njye sinabaho nta mugore mfite ubwo uwo mugore rero abumva mubere mu kazi umwana namusize mu rugo ejo kuko iyo njye mu kazi nawe ajya mu kazi niwe utaha nyuma yanjye njye naha mbere njye wita ku mwana rero urabyumva mwase w'umwana ubwo ndi mu kazi nta hasasita nje kureba umwana ko yaba yariye kuko nzi ko ya madamu wanjye ari mu rugo ntabwo umwana akunda ko ari mu rugo yanga kwinjira mu rugo sinzi ikibazo cya gihari oya anyisanzura nka se uko umunsi cyane uko bwira nuko umwana ngeze saa sita mu rugo nsanga naraza ntose umwana mva mu gitondo nawe akagenda kandi nasize umuntu mu rugo nyine ni amahirwe nari nsize umuntu mu rugo ntabwo nimusize mukingiranye nk'ingufuri wenda mvuga ngo umwana yazerereye yasanze ari ingufuri ndabyihorera nsubira mu kazi ndarya nariyo ariko nduva ko ntabwo wariye umwana atararya
subira mu kazi ndataha nimugoroba saa moya nibwo nageze mu rugo nsanga umwana kuva mu gitondo ntaragera mu rugo ubwo ariko madamu wanjye akavuga ko yamubonye ku muhanda arimo gusabiriza ji aramuhamagara umwana yongera ariruka arigendera yanga ko mwitaba yego baturanye be baravuga ko nubundi yarasanzwamo kandi bakagaragaza ko nubundi ari wova ku kazi ntakirikare wajya kubona bira bikomere afite yego ibikomere byo bira bikomere n'iby'uyu munsi n'iby'ijoro none nta bindi bikomeye yarafite yamukubitaga bisanzwe nk'akanyafu nk'umuntu w'Imana ukosheje ariko nta bindi bikomeye usibye umunsi gusa byabaye akimara gutangaza ibingibi se aba baturage bakaba barese bagaragaza ko nubundi asanzwe akubitwa n'uyu mukase ise areba gusa bagasaba ko akagombye kubagira igikorwa n'inzego z'ubuyobozi mu maguru mashyango kugera ngo uyu mwana adashobore kuba yasiga ubuzima muri uru rugo ese arabizi njye arabizi n'abaturanyi banje twebwe turabizi neza ko papa wabizi kuko nejo bamukubita ari kumwe na se umuturanyi wanjye hamagaranye n'umubyara amuhamagaye asanga nimero ye ntagiriho rero turabizi twebwe turabizi yuko amukubita bari kumwe nubwo nabo ari kumukubita gusabira nuko ari byo mubona bigaragara baba bameze nko mutsikamira kana kaka ari kwana kana kameze nko kangwa ngo mama yiwe ngo ndapfuye twebwe tubona twagezeho tuvuga ngo twebwe tukene butabara gurira mwana ari umugabo duturanye bita kigingi yari yavuze nakashaka kubatanga kandi ngiye ubwanje ninjye utabarije ni nanjye wagiye kureba uyu ushinzwe imibereho myiza turangije turagenda tumushyira umuyobozi ubwo rero rwose uriya mwana bamuvugira niba ari na nyina bwita akaza akamufata akaza akamujyana kuko n'ubundi gupfa bwarangije no gupfa twebwe turashaka ko bahiguriye uriya mugore bakareyo bajyana na papa we abidufashe kuko kamukubita hari twebwe turabifite ko tukiboneka turagifite cyangwa ndabona ntacyo aho amasaha agera hasi ubu ntiyabimenye ntiyabimenye ubu ntiyagiye baranabumuraza uriya mwana niyaje ukamuha ibiryo ibiryo iyo umugaburiye iwabo yagezeyo aramubwira ngo n'ubundi yarangije kurya bakaryama we ntibamugaburire nase ntibamufate rero nene wahubwa ikibazo twebwe dufite n'abamukurikirana mukuri cyane kuko bira nibyo n'imana ashatse kwigaragaza ngo inyuma biboneke imbere bwo yarangiritse kuko baranamukandagira agahonyora bamukandagirira inyuma mudufashe nimunamujyana mukishe mu cyuma kuko yarangije kwangirika bihambuye nimugiye kuri ubu umuvugizi w'urwego rw'ubugenzacyari bwo mu Rwanda Dr Murangira Thierry yemeza yuko uyu mugore Violette amaze gutabwa muri yombi n'uru rwego ndetse akagira n'ubutumwa agenera ababyeyi muri rusange rero aho ibimenye yahise ikurikirana ubwo atabwa muri yombi akaba afungiye kuri sitasiyo ya Ibu ya Nyarugenge mu gihe dosiye iri gukorwa kugira ngo ishyikirizwe ubushinjacyaha icyaha akurikiranwaho ni icyo navuze guhoza umwana ku ntoki cyangwa kumuha ibihano biremereye bihanwa n'itegeko ryerekeye kurengera umwana aramutse yabihamijwe n'urukiko yahabwa igifungo kitari munsi y'imyaka ibiri ariko kitatarenze itatu hiyongeraho n'ihazabu y'amafaranga hagati y'ibihumbi 200 na 300 ubutumwa rero dutanga burasaba abantu bose ababyeyi kwita ku bana ndetse kirazira guha umwana ibihano nk'ibyo ngibyo biremereye no kumuhoza ku ntoki ntabwo ribu ivuga ngo umwana ntagahane ariko uburyo umuhana umwana kirazira bya bintu byo gukubita ntabwo bikibaho gukubita bya bihano bibuza umwana uburenganzira bwe kumwima ibiryo kumwiriza mu cyumba umufungiranye ngo ni uko yakoze amakosa oya hari uburyo umwana akwiriye kujya hano rero ikindi dusaba ni uko abantu bose batagombye kujya bareberera abantu batanga ibihano nk'ibyo ngibyo ni ibihano bibabaza umubiri biba bihano bibabaza umubiri bibuza umwana uburenganzira bwe nta buntu bigenewe n'amategeko Remi Ngabonziza BTN TV mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Muhima.